Imana nziza, Imana ikomeye, Imana yo kwizerwa, Imana rukundo n'amahoro, Imana Abrahamu na Isaka na Yakobo, uwera wa Isirayeli, turagushimiye kuri Imana yacu bwite, tugushimiye kuri umubyeyi wacu, tugushimiye ko ntacyakunanira, tugushimiye ko ufite umugambi mwiza kuri twebwe, ndetse ukaba ufite umugambi mwiza ku gihugu cyacu, ukaba ufite umugambi mwiza ku bakwizera, ufite umugambi mwiza ku itorero, icyubahiro n'icyawe. Wabanye natwe waraturinze nitwapfa, none uyu munsi turacyashima izina ryawe. Shirwa hejuru rero mwami Imana, gahunda zose turazikuragije, umwuka wera ganze muri zo, ni mu izina rya Yesu tubyambaje twizeye, amen. Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Bene data, nshuti z'umusaraba, turabashimiye kuko mudukurikiranye, tugiye kuganira ijambo ry'Imana, dusanga mu gitabo cyo kuva, ni igitabo cya kabiri cya Mose. Turasoma igice cya kabiri umurongo wa 23 turawuheraho twumva icyo Imana ivugana n'ubwoko bwayo kuri iyi tariki kuri uyu munsi. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana turyifashishe kugira ngo ibyo tuganira ibyo tuvuga n'ibi by'umuntu ahubwo bibe ibyo byahumetswe n'umwuka w'Imana. Amen. Reka dusome mu gitabo cyo kuva ibice bibiri umurongo wa 23. Imana ibane natwe. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Abisirayeli batakira Imana, Imana yumva umuniho wabo. Haranditswe ngo hashize iminsi myinshi umwami wa Egiputa aratanga. Abisirayeli banihishwa n'uburetwa babakoresha. Barataka gutaka batakishwa n'uburetwa kurazamuka kugera ku Mana. Imana yumva umuniho wabo, yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Imana ireba Abisiraheli imenye uko bameze. Amen. Mwakira ijambo ry'Imana. Ndagira ngo tuganire nkubwire ngo Imana yibuka isezerano. Imana yibuke isezerano mbere yuko winjira 2021. Imana yibuka isezerano mwene data, shuti mukundwa. Rero umuntu ajyaba mu bihe akaba mu bihe bikomeye, akaba mu bihe byiza, akaba mu bihe bitandukanye, ariko ibihe byose umuntu anyuramo Imana ibifiteho umugambi. Hari ibihe waba urimo uyu munsi ukabuzi ko Imana itabizi, ariko ndakubwira ko Imana ibizi. Hari ubuzima waba urimo ukabuzi ko Imana itabuzi, ariko Imana irabuzi. Hari aho wavukiye ushaka gutekereza ko Imana itahazi, ariko Imana irahazi. Ndetse ubakakanya tuvugana kuri uyu munota n'isa, hari abantu bari muri situation bari mu gihe kibakomereye hafi yo kumva ko n'ubuzima babubura. Ariko ndakubwira ngo humura, muri ubwo buzima bukakaye Imana irahari, ijisho ry'Imana riri kumwe nawe. Amen. Ijisho ry'Imana riri kumwe nawe. Ubwo buzima ubona icyo kibazo urimo ubona nta muntu wake wabasha kugikemura, icyo kibazo wabwiye inshuti n'izigikemure, icyo kibazo wabwiye abantu nibagikemure, ndagutangariza yuko akakanya. Haleluya. Ijuru rivuze ko riri kumwe nawe. Amen. Haleluya. Ijuru ritangaje ko riri kumwe nawe muri icyo kibazo. Akakanya ijuru ritangaje ko iki kibazo uri kumwe naryo nago ryagutereranye. Nubwo abantu bagutereranye, nubwo nta muntu wo kugutabara, ariko hari iki ijuru riri gutegura kugutabara. Imana ishimwe cyane. Rero tujye kuganira ku bintu bitatu, twumve imbaraga z'ikigeragezo, ariko twumve n'imbaraga z'Imana hejuru y'ikigeragezo, ndetse turebe n'ubutabazi bujya bugera ku muntu ariko biturutse ku mugambi w'Imana. Imana ihimbazwe cyane. Abantu benshi bajya bagera mu bibazo, bakagera muri situation zikomeye, bakagira ubwoba. Ariko mu bibazo aho ngaho nubwo ubona bitinze, ubitinzemo, ntabwo Imana yakuretse iracyategura umutabazi wo kubigukuramo. Amen. Imana ishimwe cyane. Kuko iyo umuntu ageze mu bibazo bikomeye, hari n'igihe usenga ukavanga ibibazo birarangiye, ariko bigakomeza kwiyongeranya. Bigakomeza kwiyongera, bigakomeza, kuko Satani umugambi afite ni uko guca intege kugira ngo utizere Imana.
ariko bitewe n'umugambi w'Imana ku buzima bwawe uwo nguwo uteye Imana kubana nawe mu kigeragezo umazemo iminsi uteye Imana kubana nawe mu kibazo warumazemo iminsi uteye Imana kubana nawe muri icyo kibazo abantu babonaga kukiguyemo kubera umugambi Imana ifite ku buzima bwawe Imana ishimwe haleluya Bibiliya itubwiye ku bwoko bwa Isiraheli itubwiye ku bwoko bw'Abisiraheli Ababisiraheli ngo bari bari mu bwo muri Egiputa ngo bariho ba niyo bari baranyazwe bajyanwa ariko ibiri tubwiye twasomye ahantu hatubwira inzira baciyemo kandi bayicamo Imana yizi bayicamo bababaye bayicamo barababazwa ariko Imana bitwaga ubwoko bw'Imana nubwo bayinyuragamo Imana ishimwe ndashaka kukubwira ngo ntuze guhindura kuva kwikura mu bwoko bw'Imana kubera ikigeragezo urimo ntuze kwikura mu bantu Imana ikunda kubera ibi kubera igitutu cy'ikigeragezo ibigeragezo bigira igitutu ariko nubwo bigira igitutu tuba turi tubibanamo n'Imana amen amen tubibanamo n'ima nubwo babikomeye ariko tubibanamo n'ima ngo abisiraheli ngo hashize iminsi ngo umwami aratanga niko bibiliya yatubwiye ariko ngamaze gutanga ngo uburetwa buriyongera ngo himu ndi mwana uyu mwami yusomye mu bindi bitabo bakubwira ko uyu mwami ngo ntago yari yigeze kumenya Yosefu ndetse na Yakobo ubu bwoko ntabwo yarabuzi ariko nubwo atarabuzi Imana yari ibuzi Imana ishimwe cyane nubwo uyu mwami wataraza ubwoko haleluya rabbi shago da sans nubwo uyu mwami atarazi aba bantu ariko Imana yo yari ibanze amen nubwo aho hantu uri abantu batakuzi cyangwa se ukaba udafite inshuti nyinshi ariko Imana yirakuzi amen nubwo udafite abaguhumuriza ariko Imana yo ifite izohereza abaguhumuriza nubwo udafite abakubwira ijambo wakabwira ryiza ariko Imana irakubwiye ijambo ryiza kuri uyu munsi Imana ishimwe cyane ndagira ngo nshuti muvandimwe wumve ikintu tujye kuganira ndashaka guhanura ubuzima bwawe ndashaka kubwira ubuzima bwawe mbubwire uburyo bubanye n'Imana kurusha ibindi bintu byose utekereza ndashaka kukubwira uburyo ubuzima bwawe bwegeranye n'Imana cyane kuri uyu munsi ndetse muri uku kwezi ugiye kwinjira 2021 wegeranye n'Imana haleluya Imana ishimwe cyane Bibiliya iravuga ngo umwami waruje kwima ingoma muri Egiputa ntabwo yari yarigeze kumenya Abisiraheli ndetse ntabwo yari yarigeze kumenya Yosefu gusa yaraza Abisiraheli kari abanyagana ariko ntabwo yarazi Yosefu ntabwo yigeze amenya ibigwi bya Yosefu ndagira ngo mbwire ngo hari abantu batazi aho wabaniye n'Imana batazi ibigufitanye n'Imana bazi ko wishwe n'ikigeragezo bazi ko ugiye kwishwa n'icyo kibazo ariko ntacyo kigutwara ni kwijuru rivuze uhumure kuko Imana iri mu ruhande rwa Imana ishimwe cyane haleluya ndagira ngo ahantu wicaye ahantu uri wowe unteza amatwi wowe nkurikiranye ndagira ngo wumve Imana hafi yawe ndetse wumve umwana n'umwuka wera kuko ndumva Imana hari ikintu gishya igiye gukora ku buzima bwawe ndavugana nawe umaze amezi uryamye mu bitaro ndavugana nawe urimo nkurikirana undeba kuri telefone wicaye mu modoka ndavugana nawe wicaye muri biro ndavugana nawe uri mu kazi ahantu runaka ndavugana nawe uri mu ndeba uri mu nzira ndavugana nawe wihebye ndavugana nawe ufite ikibazo ndavugana nawe ubona byararangiye ndakubwira ngo uri kumwe n'Imana muri icyo kigeragezo ntabwo uri wenyine Imana ishimwe ngaba bisiraheli ngo uyu mwami kuko ntabigu yarafitanye na Yosefu nta mateka yarazi ngakora ikintu gikomeye kandi kitari cyiza ngiye kukubwira ngo akazi cyo bita uburetwa ndagira ngo utangarize ntago uburetwa bakoraga uburetwa ariko bakabukora n'ikiboko gihari niyo mpamvu bwitwa uburetwa impamvu bwitwa uburetwa nuko hare harimo ibintu bidasanzwe barakoraga ariko bagakora bakubitwa bagakorera ku itegeko impamvu nkubwira yuko uburetwa nta cyiza cyabwo nuko uburetwa bwabagezeho ngo ababyeyi abasaza abapapa abasore n'abakobwa ngo batangira kurira yo haleluya
Imana idufashe cyane ngo batangira kurira barakora bakora ariko bagakubitwa ngo ikiboko kibariye bararira. Hari igihe wabumaze igihe mu buretwa bwa Satani, hari igihe wabumaze igihe mu buretwa bw'ikigeragezo, ariko ndagira ngo nkubwire ngo Imana iri kumwe nawe muri ubwo buretwa. Imana ishimwe cyane. Ngaba bagabo n'abagore ngo bari mu buretwa, ngo uburetwa bubamerera nabi, uburetwa burabarya, uburetwa burabagora, ngo batangira kurira. Oh, Imana ishimwe kandi Imana idutabara. Ngo batangira kurira kubera uburetwa, batangira kuboroga. Oh, ngo bararira, bararira ariko Imana ntiyumva, Imana irabihorera. Suko Imana itumvaga, baririraga mu kigeragezo, Imana yarabirebaga ikanabyumva, kandi yari kumwe nabo. Ngo bararira, ngo bageze kurira birarangira, ngo bivuyeho, ngo habaye ikintu cyitwa kuboroga. Ngo baraboroga, ngo baraboroga, ngo bamaze kuboroga, ngo bararira cyane, baraboroga. Imana yarabirebaga ariko ntiyagira ikintu igirite ikora. Ndakubwira ngo nubwo utinze mu kigeragezo, suko Imana idahari ahubwira cyategura umuntu uza kugira gute kugukura mu kigeragezo. Imana ishimwe cyane. Nubwo utinze mu marira, Imana ni gutegura umuntu kuza kuguhoza amarira. Imana ishimwe. Nubwo utinze mu bukene, Imana ni gutegura umuntu kukwinjiza mu mugisha, na ukanezerwa ukaririmba indirimbo z'amashimwe. Amen. Nubwo utinze mu gahinda k'ubushomeri, ukaba utinze mu bitaro, Imana iri gutegura umuntu uzaza gusimbura ijambo ry'abantu, uzasimbuza ijambo ry'abantu, isezerano ry'Imana rigasohora ku buzima bwawe. Imana ni ishimwe cyane. Amen. Alleluya. Ngo uko bariraga, ngo bageza kurira birarangira, ngo bageza kuboroga birarangira, gutaka birarangira, ngo binjira ku kintu cyo kuniha. Ngiye kuvuga ikintu cyitwa kuniha. Ngo barimo baniha, haleluya, ngo baraniha cyane, ariko ndashimira Imana, bararize. Kurira ntibyagira imbaraga imbere y'Imana, barataka, gutaka kwabo ntibyagira imbaraga imbere y'Imana. Ariko ngo bwa gatatu bageze ku kintu cya gatatu cyitwa kuniha, bacecetse amagambo ashize, bakuyeho inzitwazo, bakuyeho aho bari bashize amaso, habaho ikintu gikomeye. Ngo umuniho urazamuka, ngo uzamukira imbere y'Imana. Imana ishimwe cyane. Ndagira nkubwire ngo umuniho wawe warize uhereye mu kwa mbere kugera mu kwezi kwa 12 uzamukira imbere y'Imana. Ngo umuniho ukigera imbere y'Imana, ngo Imana yibuka isezerano. Haleluya. Imana yibuka isezerano, mwene Data. Imana ije kwibuka isezerano yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Ngo Imana imaze kwibuka isezerano, nibwo na Mose yari amaze kugira gute, yari amaze kugezwa igihe cyo kuva aho yatorezwaga, kugira ngo Imana imukoresha kure mu kigeragezo bene wa. Amen. Hari umuntu Imana irimo itoza wo kugukura muri icyo kibazo urimo. Imana ishimwe cyane. Impamvu itamwohereza ataratojwe n'iki, aje yabikora nabi, ariko Imana ibanza kumutoza kugira azabikore neza, nkuko kugira ngo Imana izahabwe icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu Imana umuntu wese Imana itoje kugira ngo azagukorereho umugisha, kugira azakugirire neza, ntabwo aza atabishaka, ahubwo aza kubw'itegeko ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Hari abantu Imana n'imitoza kugira ngo bazaze bagukure mu kigeragezo. Hari abantu Imana n'imitoza kugira ngo bazaguha akazi. Hari abantu Imana n'imitoza kugira ngo nibaguha akazi batazakwirukana. Amen. Imana ishimwe cyane. Birumvikana ibi bintu. Amen. Ndagira nkubwire ngo hari abantu Imana n'imigutoza kugira ngo bazakubwire amagambo meza. Amen. Nubwo wahuye n'amarira ugahura n'abakubwira nabi, nubwo lesa enemande shaya shadawidi god, nubwo wagiye uca mu bikomeye ukabura uwakurengera, Imana hari abantu irimo itoza bazaza kugukura mu bibazo, bazaza kukubwira amagambo utigeze bumva kuvubayeho meza. Hari abantu Imana yohereje kuza kuguha keya kubw'itegeko ry'Imana. Hari abantu Imana ijemo. Amen. Amen.
mwene data uranyumva. Hari abantu Imana yateguye, hari abantu Imana imaze gutoza urukundo, nubwo nta muntu wakweretse urukundo. Hari abantu Imana itoje urukundo, baje kukwereka urukundo utigeze ubona. Amen. Amen. Nubwo hari abo mwabanye bakagusiga uko bagusanze, ariko hari abantu Imana itoje baje ku buzima bwawe batazagusiga uko bagusanze. Hari abantu mwahuye muhura wambaye ubusa, bagusiga wambaye ubusa, ariko hari abandi Imana izanye ku buzima bwawe yatoje batazigera bagusigwa wambaye ubusa. Baje kukwambika, baje kukugaburira, baje kukunezeza, baje kukubwira ijambo ry'ihumure. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Shuti y'Imana. Warubizi ko hari abantu, hari ababyeyi uba Imana irimo itoza kugira ngo bajye bajya kwambika abantu batambaye. Imana ishimwe cyane. Hari abagabo Imana irimo itoza kugira ngo bazajye bacumbikira abantu. Imana kandi muri ibyo ngibyo Imana iguheramo umugisha bitewe nuko ibona ko hari ikishaka kugukoresha. Iyi Imana ibonye ukunda gucumbikira abantu, Imana iguha amazu kuko uzabacumbikira mu mazu. Iyi Imana ibonye uzambika abantu, Imana iguha ubutunzi kugira ngo ujye ubona imyenda yo kwambika abantu. Iyi Imana ibonye uzaha abantu amafaranga, Imana iguha amafaranga. Imana irimo iratoza abantu muri ubwo buryo, abantu gusa menya ko Imana ikugutoza. Imana ishimwe cyane. Kandi njye nkubwire ngo ntihazagira umuntu ugutera ubwoba. Iyo Musa abuze Yosuwa bahari. Amen. Mu rugendo iyo Mose abuze Yosuwa bahari, Imana itegura Yosuwa. Inyuma ya Mose Imana iri gutegura Yosuwa. Amen. Nubwo Mose atakwinjije mu isezerano, ariko Yosuwa zari kwinjiza. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mwine data, ndagira ngo wumve aya magambo aho uri hose, kandi aguhumurize. Ndagira ngo wumvire ijambo ry'Imana. Ndagira ngo wumve ibi byanditswe byahumetswe n'Imana biguhumurize. Ndagira ngo ubwire ngo inyuma ya Yosuwa, inyuma ya Mose hari Yosuwa. Iyo Yosuwa na wananiwe Imana irimanukira. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Haleluya. Kuko na Yosuwa nawe yageze i Yeriko, Imana ibona ko hari ibyo atazashobora, ngo Imana irimanukira. Amen. Kristo arimanukira. Yesu aramubaza ngo uri uwo mu bacu cyangwa ntabwo uri uwo mu bacu. Impamvu yabaje rira jambo ni iki? Ni uko yari abonye undi muntu atazi. Rero inyuma y'uwo muntu muri kumwe, inyuma y'uwo muntu wari uzi ko wakuraho ubufasha n'ubushobozi, akaba atarabikoze, inyuma ye hari undi muntu Imana imaze gutozuje kubikora. Imana ishimwe cyane. Inyuma ye hari undi muntu. Haleluya. Inyuma y'abakwanze hari undi muntu Imana itoje kuza kuguha urukundo. Haleluya. Inyuma yo gutabwa hari undi muntu Imana itoje kuza kukwegera. Inyuma yo gusonza hari umuntu Imana itoje kuza kukugaburira. Reka nkubwire, hari abantu bajya bibwira ngo Imana niyo ngimana ngo izakura umuntu mu muhanda. Ntabwo Imana izakura umwana mu muhanda. Ntabwo Imana izafata ibirayi ngo ibiteke ngo ibihereze umuntu abirye. Ntabwo Imana izafata kostimu ngo iyambike umuntu. Ahubwo Imana izazikorere muri wowe nanjye, izikorere mu bantu. Reka nkubwire, burya Imana ijya yambarira mu bantu kandi ikarira mu bantu. Aka kantu kumvise? Banza utakumvise aka kantu. Imana izambarira muri njyewe. Imana irire muri njyewe. Imana inezererwe muri njye. Kandi igihe cyose ukoreye umuntu ikintu kikamunezeza, ubunejeje Imana. Amen. Haleluya. Igihe cyose ukoze ikintu kinezeza rubantu, kinezeza abantu Imana yaremye, ubunejeje Imana iri mu ijuru. Igihe cyose ukoze ikintu, haleluya. Igihe cyose ukoze ikintu ukagikora, ugikoreye akanezerwa kishimye, ubunejeje Imana, ubushimishije Imana. Iyi Imana uyishimishije, Imana igukoreye ikigushimisha. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndagira ngo winjire mu mwaka wa 2021 ukora ikintu kinejeje, kinezeza abantu, kuko ni Imana uzabunejeje. Iyo ukoze ikintu kinejeje abantu, ugakora ikintu kinejeje ubabaye, ubunejeje Imana.
Imana ishimwe cyane. Kandi impamvu uri aho ngaho kuri uwo muntu n'ukuri umutoza, Imana ikugutoza. Impamvu wicaye muri iyo ofisi ikomeye n'uko Imana ikugutoreza, iri kugutoza muri ofisi kugira ngo nuhava uzajye wibuka abatara yicayemo kandi bakabaye bayicayemo. Impamvu uri muri iyo nzu nziza n'uko Imana irimo igutoza kugira ngo uzagire neza abantu. Ariko Imana nibona nta mumaro, ibyo bintu byose zabihagarika. Aleluya. Imana ihimbazwe, Imana ishimwe cyane. Impamvu wicaye muri iyo connection y'akazi ni ukubera ko Imana yahagushyize kugira ngo ubu umumaro. Imana ishimwe cyane. Aleluya. Mu bice bine mu gitabo cya Esteri havuga inkuru uburyo ngo Abayuda bamenye uburyo bagambaniwe, ariko ngo bakihamenya bakibimenya ngo bagire ubwoba. Ariko bagize ubwoba, umugabo witwa Mordekayi arahaguruka ajya gusenga, ajya kubaza Imana. Ndagira nkubwire ngo iyo dusenze bikingura ijuru, gusenga bikingura ijuru, byamara gukingura ijuru tugahabwa amakuru y'urugamba turimo turwana. Amen. Ngo uyu mugabo arimo asenga yibuka ko afite umukobwa wagiye kuba ibwami, amutuma aramubwira ngo iki gihe wakabaye umenya impamvu, wakaba umenya situasiyo turimo. Umukobwa atangira kumera ntiyasobanukirwa, umwamikazi Esteri ntiyasobanukirwa impamvu yaba yarabaye umwamikazi. Mordekayi aramubwira ngo impamvu yaba wamenyaga impamvu uri ibwami wabaye umwamikazi, wakabaye ukora igikwiriye mu gihe gikwiriye. Impamvu wicaye muri iyo biro, impamvu uri guhembwa umushahara, impamvu uhembwa abandi badahembwa, impamvu uri kurya abandi batariye, impamvu uri kwambara neza abandi batambaye, impamvu uri kuzamura inzu bikemera abandi byaranze, ni ukubera ko Imana igushyize kugira mu gihe nk'iki, mu gihe runaka uzaba umuntu w'umumaro. Amen. Impamvu Imana ikubakiye wa mukobwa wa musore we ni ukugira ngo uzabe umuntu w'umumaro, urugo rwawe ruzaba urugo Imana iherebwamo icyubahiro. Amen. Impamvu kuko uri umuntu Imana yatoje, imaze kugutoza ikwereka tere yo gukoreramo. Ndagira nkubwire tuganire gato, iyo umuntu atojwe ikintu runaka nuko abagira ngo azagikoreshe kibe ikintu cy'umumaro kimugirira umumaro. Iyo wigishije umwana ni ukugira ibyo umwigishije ejo bizabe ibintu by'umumaro. Ariko wibuka aho Imana yagukuye inzara yarakuriye, wibuke ko wigaga uzi nta cyerekezo, wibuka aho iwanyu wavuye, iwanyu wavukiye, uyu munsi ukaba wicaye muri kadasitere, uyu munsi ukaba wicaye mu mugisha, uyu munsi ukaba wicaye mu bucuruzi, ariko uyu munsi ukaba wirirwa ubara amafaranga ukibwira yuko impamvu uri kuyabara ntabwo umenya ko hari icyo Imana yashatse kugira ngo uzakore mu gihe nk'iki ngiki. Ariko najya nkubwire ngo impamvu uri muri uwo mugisha ni ukugira mu gihe nk'iki ugire ube umuntu w'umumaro. Imana ishimwe cyane. Ngo Mordekayi yabwira Esiteri, aramubwira ngo gusa naho utabimenya ngo ubikore nta kizabuza Abayuda gutabarwa, nta cyabuza Abayuda gutabarwa. Ariko impamvu yabimubwiye si uko yari abuze ikindi yamubwira, ahubwo ni uko yari azi amasezerano y'Abayuda, yari azi naho Abayuda, nubwo Abayuda batatabarwa n'abana b'abantu, Imana ubwayo iziyizira. Amen. Nubwo Abayuda batatabarwa na rubanda, batatabarwa n'abandi, ndavuga abantu babanye n'Imana neza, nubwo abantu batabagirira impuhwe, nubwo abantu batabibuka, nubwo aho wicaye utakibuka umuntu ngo umugirire neza, Imana ishimwe cyane. Imana iziyizira ibatabara. Amen. Nubwo abantu batagutabara, Imana iziyizira igutabara. Imana ishimwe cyane. Ariko ndagira nkubwire ngo wowe unyumva, wowe ubibonye, wowe ubyumvise, ndagira nkubwire ngo impamvu uri aho ngaho mu mugisha ni ukugira ujye gutabara uriya muntu ubabaye, ni ukugira gutabara uriya muntu we utabasha kugira icyo abona, ni ukugira impamvu uri kubona byemera, uri gukora bikemera, icyo ukoze ukona kiremeye, ukura indege ukagenda ukajya Dubai, ukajya mu Bushinwa, ukajya Amerika, ukajya Burayi, ni ukugira ngo Imana, aleluya, izagukoreshe muri bene wanyu. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Harageze yuko dukorera Imana tugakoresha umugisha yaduhaye kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Soza, ngiye gusoza dusenga Imana basabira umugisha. Kandi Bibiliya iravuga ngo hahirwa uwizera ko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora mu gihe nyacyo. Ariko nsoza ndagira nkubwire ngo umenye impamvu wicaye aho ngaho. Waba uzi impamvu wicaye muri uwo mugisha?
wabuze impamvu wicaye muri uwo mugisha wabuze impamvu wicaye muri uwo mugisha ndasubiramo wabuze impamvu wicaye muri uwo mugisha wabuze impamvu Imana yaguhaye inzu abandi batayifite wabuze impamvu ucuruza bikemera abandi byaranze wabuze impamvu wabyaye abandi urubyaro bararuze wabuze impamvu Imana yaguhaye guhirwa muri byose abandi bitemera wabuze impamvu wize ukarangiza abandi byaranze ndasoreza kuri aka kantu wabuze impamvu kiriho ugihumeye ku mwuka w'abazima ndakwifuriza kubimenya ndakwifuriza guhe umwuka w'Imana akumenyesha impamvu Imana ishimwe mwuka w'Imana akumenyesha impamvu Imana igusobanurira impamvu ariko kwiye kumenya impamvu haleluya kwiye kumenya impamvu mwene data murokore mu katolika mu isilamu mu divantiste nabandi nabandi mwizera Kristo Yesu ukwiye kumenya impamvu uraho hantu ukwiye kumenya impamvu wicaye aho hantu ukwiye kumenya impamvu urimo ukora ukabona ibintu byose biri kwemera Imana iduhana umugisha rero kambasabira umugisha kandi tubabwire dusoza tubabwira ngo tubifurije umwaka mushya wa 2021 Imana izabane namwe kandi ntizaboneho umugayo kugeza Kristo aje Mwami Imana yacu Imana ikomeye Imana yo kwizerwa uri Imana y'amahoro uri Imana rukundo n'ibyishimo Mwami Imana dusengeye bene data muri aka kanya dusengeye abari hanze dusengeye abari burayi dusengeye abari mu mpande enye zose z'isi ubarengere mu izina rya Yesu dusengeye abami n'abatware dusengeye abanyetorero duzirikanya bera bose ubuntu bwawe babeho kandi buri wese umuhishurira impamvu yabashoje uyu mwaka gihumeka yabarangije uyu mwaka atarahuye n'ikibazo cy'amadeni yabashoje uyu mwaka atarahuye n'urugamba yabashoje uyu mwaka nezerewe yibuke ko hari nabandi batanezerewe mwami Imana kandi buri wese yibuke ko ari igikoresho cyawe ariyo mpamvu nyakubaha Imana wemeye ko dusangira ijambo kandi unyemerera bampera umugisha babyumvise bakumvira umwuka w'Imana bakamenya icyo umwuka ashaka arimo ababwira izina ryawe rishyirwe hejuru ku bwabo kandi unyemerere mwami Imana umunsi tuzongera kuganira baze bafite amashimwe baze bashima izina ryawe mwami Imana yaba barwaye ubakure mu bitaro yaba ari mu nzu y'imbohe bakure muri gereza yaba bashonje ubagaburire yaba bambaye ubusubambike yaba ari mu ntambara uzirangize kuko uri umwami w'abami kandi uri umutegeka w'isi icyubahiro ni cyawe ngo habwa akomeza mwami Imana ushyirwe hejuru mu isi no mu ijuru byose tubyambaje twizeye izina rya Yesu Kristo wabambwe amen.